Ndagira ngo rero mu nyemerere rwose tugaruke kuri aya makuru yihutirwa arajyana n'ibaruwa ikomeye cyane umuhuza bikorwa mukuru wa M23 bwana Corneille Nangaa noneho yandikiye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga cyangwa se umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Marco Rubio n'ibaruwa inenga kubogama ku buhuza bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byose birajyana nuko ku munsi w'ejo habaye ibitero karahabutaka muri Mushaki byahitanye abaturage barenga 30 ni mu gihe abarenga 50 bakomeretse ku kigero cyo hejuru. Ibiro byose bikajyana nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo zanengaga imyitwarire ya Tshisekedi zarumye zihuhaho ibirongo ntabwo ari byo kwihanganirwa n'uruhande rwa M23. Niyo mpamvu rero bahisemo kwandikira uyu Marco Rubio ni mwibaruwa yo kuwa 7 Gicurasi 2026 yandikiye umunyamabanga wa Leta ya Amerika Marco Rubio. Umuhuza bikorwa wa politiki wa M23 Corneille Nangaa yagaragaje impungenge kudasubirwaho ndetse no kubura ikizere mu nzira z'ubuhuza zikomeje gukorwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. M23 irashinja ubutegetsi bwa Kinshasa kutubahiriza byinshi mu byemewe i Montreal tariki ya 18 Mata 2026 harimo no kurekura imfungwa 317 ni mu gihe cy'iminsi 10 ngira ngo ukwezi kugiye gushira kose. Uyu mutwe wa politiki n'igisirikare wanamaganye gukomeza kugabwa kw'ibitero bya drone n'indege z'intambara mu bice ugenzura, ukavuga ko hari ibikorwa byo gushaka kwivugana bamwe mu bayobozi b'umutwe wa M23. Muri iyo baruwa kandi wenda ni tuza kubona umwanya tuza kugaruka mu buryo burambuye, M23 yanagaragaje gushidikanya kukutabogama kw'intumwa za Amerika kuva hasinywa amasezerano yerekeye amabuye y'agaciro y'ingenzi. Ivuga ko kuba Amerika ihangana kuri ubu ngubu cyangwa se wenda yarakomeje kugenda ishyira uruhande rwa M23 mu byaha inshuro zose Kinshasa igashyirwa ku meza y'ibiganiro, ntabwo byagakwiriye uruhande rurimo gukora ubuhuza ni M23 igaragaza ko ubutegetsi bwa Congo bwatanze byose, ari nayo mpamvu izo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje gushyira imbere uwo mugabo Tshisekedi aho kugira ngo bamucyahe. Ni mu gihe ngo babafatira ibihano, ndavuga abagize M23 uruhande rwa Tshisekedi rukomeje kurenga ku masezerano yose ntacyo rujya ruvugwaho. Ibirongo bishobora gutuma habaho kubogama cyangwa se kubogama gushobora gutuma habaho ibijyanye no kutagera ku nzira y'amahoro yari itegerejwe n'abaturage bo mu burasirazuba. Ni byinshi bigaragara muri iyi baruwa, ariko kandi nyuma yayo bwana Corneille Nangaa yanagiye ku rukuta rwe rwa X agerageza gusobanura bimwe mu by'ingenzi bigaragara muri iyi baruwa ndende, ari nabyo ngiye kwifashisha. Hanyuma nibinkundira iyi baruwa ndende nayo ndaza kuyibagezaho yose uko yakabaye, gusa byinshi mu biyigaragaramo ugiye gukomeza ubikurikira. Birajyana n'ingingo zigera kuri 6-7 gutyo bwana Corneille Nangaa yashyize ku rukuta rwe rwa X. Hanyuma tugana ku musozo ndaza no kubwira nyine ko mu kiganiro cyabaye ku munsi w'ejo n'abanyamakuru mu mujyi wa Goma, uyu muyobozi Corneille Nangaa yatangaje ko iminsi ngirabarirwa ku ntoki kugira ngo Tshisekedi abe yamaze kuva ku ngoma y'ubutegetsi. Byose bikajyana nuko n'ubundi mu kiganiro nawe yakoze ku itariki 6 z'uku kwezi kwa Gicurasi nawe yari yavuze ko abaturage mu gihe bayimusaba ko rwose azahindura itegeko nshinga bityo akaba yakiyongeza izindi manda cyangwa se mu gihe intambara izabikomeje. Ribo hasanditse subscribe, mwibuka no gusangiza iyi nkuru, gukanda like n'ibindi byose bishobora gutuma dukomeza kugera kuri benshi. Amakuru nk'aya ngaya ndakomeza kugenda nyakugerezaho ku gihe, kandi ntabwo ari muri Congo gusa ahubwo hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu burasirazuba bwo hagati nk'uko mwabinsabye. Mu minsi iri imbere ayo makuru yose ndakomeza kugenda nyabagerezaho ku gihe. Bwana Corneille Nangaa yatangiye agira ati ejo hashize abanyekongo b'inzirakarengane biciwe i Mushaki muri Masisi. Ni mu bitero by'ibisasu byamenyekanye neza kandi bikaba byaragaragajwe, bikaba binafitiwe ibimenyetso bihagije. Ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi byahitanye abantu barenga 30 ndetse binakomeretsa benshi, byakozwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa butemewe, bukomeje kwirata ko bufite inkunga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo bwisobanure ku bikorwa byabwo. Bukaba kandi bushyigikiwe n'ingabo z'u Burundi, abacancuro b'abanya-Romania, abanyamerika, FDLR, Wazalendo ndetse n'indi mitwe yitwaje intwaro itandukanye ikorera Kinshasa.
Corneille Nangaa yakomeje agira ati ibikorwa birasaba kwamaganwa mu buryo bweruye ndetse hagashyirwa ahagaragara nta gushidikanya ubifitemo uruhare aribwo butegetsi bwa Kinshasa burangwa na ruswa ndetse no kumena amaraso. Corneille Nangaa ati birababaje cyane kubona Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo akoresha amasezerano y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yagiranye n'izo Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'intwaro imuha ubudahangarwa busesuye ku buryo yemera ubwe kwica abasivile badafite kivurira ndetse akanarenga ku masezerano yose y'amahoro ntacyo nyine agomba kubazwa cyangwa se ngabiryozwemo. Biratangaje kubona Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika binyuze mu biro bishinzwe Afrika idashobora kuvuga mu buryo bweruye uwabikoze kandi azwi neza muri ibyo bitero bya drone ngo yamaganwe ndetse anafatirwe ibihano bikwiriye. Corneille Nangaa ati uku kudasobanuka neza kuratera urujijo no kudafata icyemezo gikomeye cyane. Birababaje cyane imvugo yabo ituje kandi yuzuyemo urujijo ntabwo ijyanye rwose n'uburemere bw'ibyabaye. Ni mu gushyira ku rwego rumwe abiciwe n'abakoze ibyo byaha. Imyitwarire y'ibiro bya Amerika bishinzwe Afrika ikomeje gutesha agaciro ubuhuza burimo gukorwa ndetse ikanatera impungenge zikomeye cyane ku bijyanye no kutubahiriza ihame ry'ubutabera no kutabogama n'icyizere bikenewe kugira ngo ubwo buhuza nyine bugire icyo bugeraho. Ibi bintu rwose ntabwo bikwiriye gukomeza kuguma gutya, hakwiriye kubaho uburyo bufatika bwo kuryoza ibyaha. Ibintu bisa nk'ibyamaze nyine guhubangana, nicyo gihe kigeze cyangwa se birakwiye ko noneho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitangiza umurongo mushya wo kuryoza ibyaha babikoze. Ngira ngo rero aya ni amagambo yatangajwe na Corneille Nangaa ubwe ni nyuma y'ibitero byabaye ku munsi w'ejo muri Mushaki. Biragaragaza uburakari ndetse n'agahinda k'ibyakozwe n'uruhande rwa Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ariko kandi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigahitamo gukomeza kuruca zikarumira. Uyu muyobozi kandi w'ihuriro rya FC/M23 Corneille Nangaa Yoberu yanatangaje ko iminsi Perezida Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo asigaje ku butegetsi ngirabaze ko umugambi afite wo kuvugurura itegeko nshinga kugira ngo akomeze kuyobora kutazigera umuhira habe na rimwe. Yabitangaje tariki ya 8 ku munsi w'ejo mu kiganiro n'itangazamakuru, ariko kandi nkibutsa ko tariki ya 6 Gicurasi 2026 Tshisekedi yabwiye abanyamakuru bakorera Kinshasa ko abanyekongo barimo gusuzuma itegeko nshinga kugira ngo barebe niba ryavugururwa kandi ko intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nikomeza kugera mu mwaka wa 2028 ngo nta matora azigera abaho. Tshisekedi yaragize ati ntabwo dushobora guhagarika iyi ntambara kubw'ibyago, ntabwo dushobora gutegura amatora yo mu mwaka wa 2028, ariko nanone ibyo ntabwo bizaba kubera ko nyine nzaba ngewe nanze kuyategura, ahubwo ubushobozi buhari twabikora, ariko nanone ntabwo twayategura tudafite Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Uyu mukuru w'igihugu yakomeje agira ati nikiza kiri muri iriya tegeko nshinga cyaba ari ikihe? Ese twarireka uko riri cyangwa se twarihindura? Niki se ubundi cyatubuza kubisuzuma? Icyo rero nicyo kibazo, ariko nanone ikintu kimwe tudakwiriye gukora no kubihuza na manda ya gatatu. Ntabwo ngewe nshaka manda ya gatatu, ariko nanone nabwira abaturage ko niba babishaka ko nzakomeza kuyobora nkaba nakiyongeza na manda ya gatatu. Abaturage mu gihe babinsaba rwose birumvikana ko nta basuzugura, nzabyemera. Ni mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye ku munsi w'ejo Igoma kuri uyu wa 8 Gicurasi, Corneille Nangaa yaburiye cyangwa se yongera gucyurira Tshisekedi wasabye abanyekongo imbabazi kubera ko atasoje ibyo yari yarabemerereye bijyana no gushoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda nk'uko yari yarabisezeranije mu matora cyangwa se ubwo yiyamamazaga mu matora y'umwaka wa 2023 mu mpera z'uwo mwaka, ubwo yaganizaga abaturage. Murabyibuka ko yagiye avuga inshuro nyinshi rwose ko nibaramuka bamutoye kazasaba inteko ishinga amategeko imitwe yombi agatangiza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Tshisekedi rero yavuze ko yabeshywe ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo gikomeye, nyamara ngo cyari cyarinjiriwe n'abanzi, bityo ko ariyo mpamvu bamaze igihe
batarashyira mu bikorwa iyo migambi yabo, kandi ngo hamaze igihe noneho humvikana inkuru z'abasirikare batabwa muri yombi n'abakatirwa bashinjwa kugambanira igihugu. Abo bose rero ngo nibo babigizemo uruhare kugira ngo adatangiza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Bwana Corneille Nangaa rero yagize ati ejo ntabwo rwose muzabona uyu nguyu Tshisekedi Chilombo akomeza kuguma ku butegetsi. Ejo nimuzatungurwe kuko noneho azagenda mu minsi iri imbere, azagenda ariko nanone nimuzatungurwe no kumva agira ati ntabwo nari nzi ko ngewe nari perezida. Ati ibyo nabyo azabyibagirwa, azavuga ati ntabwo ngewe nagombaga gukomeza kurinda umutekano w'abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, cyangwa se niba ari nge wagombaga gukora iki gikorwa cyangwa se kiriya. Ati Tshisekedi niko tumutunze, niyo mpamvu igihe kigeze kugira ngo noneho ave ku ngoma y'ubutegetsi. Umuyobozi wa M23 yagaragaje ko guhindura itegeko nshinga bitazahira Tshisekedi, asaba abanyekongo bo mu byiciro bitandukanye kwiyunga kuri iri huriro kugira ngo bamubuze kugera kuri uwo mugambi mubisha. Ati ashaka guhindura itegeko nshinga, niba ari umugabo nabikore noneho, ariko uko tubyumva kandi ndavuga mu izina rya M23 muri iki gihe ikiganiro n'abanyamakuru gituma abanyekongo bumva intego yacu. M23 irasaba abanyepolitiki bose, abaturage bose gushyigikira urugamba rwo kurinda Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ku kiguzi cyari cyo cyose. Bwana Corneille Nangaa yatangaje ko M23 ikeneye gushyigikirwa n'abanyekongo bari Kinshasa, abari mu buhungiro ndetse na bamwe mu babarizwa mu ihuriro rya Perezida Tshisekedi Union Sacrée. Iri ni ihuriro rishyigikiye ubutegetsi bwa Tshisekedi, bakavugana na M23 mu ibanga mu rwego rwo kugira ngo bikize uyu Tshisekedi Chilombo. Nguko rero uko byifashe, ni amakuru turakomeza gukurikiranira hafi. Ese Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaba noneho ziri buze kwivuguruza zikaba zahindura amakuru zikomeje kugenda zitangaza kuri iyi ntambara, zisa naho n'ubundi ziruma zihuhaho, zigatangira kuvuga Tshisekedi Chilombo mu mazina 5 kuri 5 mu nkuru zacu zitaha. Turakomeza kugenda tubigarukaho.